Noneho chéri aranyibutse. Cyane ibitangaza. Allo? Allo? Yego. Bite? Bimeze neza. Amakuru se? Ni meza, mva. None se uri he? Nayo ndi mu rugo. Umva, ndagukumbuye hahandi, mve ngo ndenda gupfa. Nanjye kuza kukureba. Uragana se ubu? Ndi muri karitsiye zacu. Noneho reka nguhamagare. Umva chéri, nkubwire. Ndakuzi, wowe upinga ibintu. Nurenza iminota 3 ntuzongere kumvugisha n'iri na rimwe. Umva, nanjye paka nayiguze, wigira ikibazo, ndaje mpite nguhamagara. Kandi Cyangwa ukira vuba. Sawa. Umunsi noneho ibikuraje ufite wabikuye he? Ah, sha sinzi. Sha byihorere. Uyu munsi chéri aransura, ubu ntiwabona kabisa ubu ngubu. Yewe, paka yanjye yari gupfa ubusa, ariko uyu munsi ibonye akazi. Kanze muhamagara, ahubwo ampaye iminota 3 yonyine, umenye yanashize. Sha noneho ubwo maze kwitegura, reka mpamagare chéri wanjye numve ewa. So noneho iminota ntiyarenze ntanyice. Sorry, your airtime is below minimum balance. Please recharge your account. Bishoboka bite se kandi unaguze paka nkaba ntarayivugira? Ndebe balance da. D'une lumière dans le soir d'une chambre anonyme. Paka yarangiye. Je me souviens d'amour. Yarangiye gute ntayivugishije? Ntabwo bishoboka. Nongere ndebe, nshobora kuba nibeshye da. Je me souviens si tard, je me souviens si peu. Sorry, your airtime is below minimum balance. Please recharge your account. Ntabwo bishoboka, ubu ni ubucuruzi. Umuntu uri gute yagura paka bakayitwara ataranayivugira na rimwe? Shangiza Imana ndakubonye noneho. Mbabarira uruganeho untize amayinite. Dore nanjye ngiye kwihamagara chéri, none paka yanjye bayitwaye. Bamutize paka? Reka reka, nanjye ntabwo nyigura. Gusa umuntu arayigura bagahita bayijyana atanayivugishije, akanabivuyemo nyine. Shaka undi utira, yewe ntayo nyigura. Sha reka mpamagare noneho kuri ofisi mbabaze ukuntu batwara amayinite y'abantu umuntu atayavugiye kandi aba yayaguze amafaranga ye. Ubu ni ubujura. Ibijyanye na mobile money kanda 2, ibijyanye na internet kanda 4, guhindura ururimi kanda 5, mwifuza kuvugana n'umukozi wacu kanda 0. Your call is very important to us. Kindly stay on. Allo? Allo? Ni bande twakiriye kuri MTN? Ni Manudi. Manudi, tugufashe gute? Ikibazo nari mfite, naguze paka sinigeze mpamagara umuntu n'umwe, none ngiye guhamagara ngo barambwire ngo nta mafaranga mfite, ndebyeho ngo paka yarangiye. None nibazaga ni gute paka irangira kandi umuntu atigeze ayivugira. Ndetse ntabwo usanzwe uzi ko paka igomba kumara amasaha 24, wayivugira utayivugira, ko iyo 24 ageze tuyitwara. None se niba ari mu masaha 24 ko umuntu aba yayiguze, mwagiye mureka akayivugira uko ashaka akayimara, cyangwa se niba muhisemo ko umuntu avuga mu masaha 24, mukareka akavuga muri ayo masaha 24 uko ashaka, atari ngombwa kumugenera iminota. Oya, niko bimeze. Serivisi yindi nagusaba, kuko n'ubundi amayinite yanjye nimwe mwayatwaye, nagira ngo mpamagarire chéri, dore yari ari ku muhanda aje kunsura kandi ntazi mu rugo, nabuze ukuntu muyobora. Umumpamagarire umunyoborere. Ngo muhamagarire chéri wawe? Oya, ibyo ntabwo bishoboka, biri mu nshingano zacu. Ahubwo wajya ku mu agent ukagura miti ukamuhamagara, naho ibyo kumuguhamagarira ntabwo bishoboka. Ntabwo byashoboka, ariko ubwo ni ubujura kabisa, rero rigomba kubisubiramo ibyo bintu, ntabwo ari amafaranga y'umuntu aba yamuvunnye, niba aguze ikintu aba agomba kukimara. Je me souviens si tard, je me souviens si peu.